Abayobozi b'iyi kompanyi bavuga ko bajya gutangira uyu mushinga bifurizaga Abanyarwanda kuba mu nzu zabo kandi nziza bubatse badahenzwe no kubona ibikoresho by'ubwubatsi. Uyu ni Murari Philippe, umuyobozi wa Rwanda Home, arasobanurira ikoranabuhanga. Muri make Rwanda Home yavutse kubera ko twifuza Abanyarwanda kugera ku nzozi zabo zo kubaka inzu yo guturamo. Twagiye inama hagati yacu kubera ko twabonye iki kibazo, tujya inama yo kureba uburyo twashyiraho natwa kacyo kugira ngo Abanyarwanda bashobore kubona uko batura cyangwa uko babaho mu mazu yabo. Dutekereza igitekerezo cyo gushyiraho website cyangwa uburyo bw'ikoranabuhanga aho umuntu ashobora kubona ibikoresho by'ubwubatsi cyangwa serivisi zitangwa mu bijyanye n'ubwubatsi mu buryo bumworoheye cyane, atarinze kuvunika cyane yiruka ajya hirya no hino kugira ngo abone ibyo ashaka. Urwo rubuga rwitwa rwandahome.com. Rwandahome.com rero umuntu azabasangaho ibintu ibyo aribyo byose akeneye kugira ngo yubake. Abayobora Rwanda Home kandi bavuga ko bajya gukora uyu mushinga ku ikubitiro banatekereje mu duce tw'icyaro, kuko ngo akenshi aribo bakunze kugorwa no kugerwaho n'ibikoresho bikenerwa mu bwubatsi. Iyi project yacu ntabwo izagarukira hano mu mijyi gusa, izajya no mu byaro kubera ko usanga kenshi abantu ariho bakura n'ibintu. Ndatanga ingero nk'umucyanga cyangwa amabuye. Nujya wumva za Kayumbu n'iki, Kayumbu ntago ziba i Kigali, ziba mu byaro. Ya mabuye na akenshi bayakura mu cyaro, ariko ugasanga umuntu wenda atuye hari Kayumbu ariko arinze kuza Nyabugogo kugira ngo afate imodoka ijye kumuzanya umucanga wa Kayumbu. Ibyo nibyo dushaka gufasha Abanyarwanda kurenga. Iyi kompanyi ivutse mu gihe u Rwanda by'umwihariko umujyi wa Kigali bishyize imbaraga mu kuzamura iterambere, hibandwa cyane cyane ku miturire iboneye itarimo akajagari kandi yubahiriza igishushanyo mbonera. Iyi kompanyi ya Rwanda Home nayo ngo ikaba ibifitemo imigambi migari yo kubigiramo uruhare.